wakoze nyakubahwa perezida wa repubulika nitwa Scovia Mutesi, ndi umwanditsi w'ikinyamakuru Mama Urwa Gasabo. I see every day on the media, social media. On the social media, yeah. Yeah. Murakoze. Ikibazo cyanjye nashakaga kubaza, usobanuye byinshi bigaragara inzira yari ikomeye, ariko nagize ikibazo nifuza kubaza. Ese musobanura mute impamvu mwari mufite ikomeye yumvaga ko mushobora gutsinda ubutegetsi bwa Habyarimana bwari bufite ingabo zikomeye ndetse bashyigikiwe n'amahanga, mu by'ukuri yumvikanaga nk'akomeye? Nyuma yaho uyu mukanya tugeze aha, General Kabarebe yadusobanuriye uko mwageraga mu Mutara, uko mwasanze bimeze, ko byasaba nk'ibiteye ubwoba, impamvu ikomeye mwagize mukumva ko muri butsinda uru rugamba kugeza uyu munsi nyuma y'imyaka 30 mwicayeho. Ndabashimiye. Ndakubwiza ukuri, ntabwo ari science ngo muri science narebaga nkasanga turi butsinde, cyangwa ntabwo ari it's not anything, nta kintu cyari gihari cya twemezaga ko turi butsinde kirenze umutima wacu kuvuga ngo natsinda ntatsinda ngomba kurwanira ukuri kwanjye. Nicyo umuntu yashingiyeho, ibisigaye bikubakira aho ngaho. Ntabwo rero ntawari ufite icyizere ngo ibintu bigomba kugenda bityo, kuko na bimwe uko abantu babitekerezaga cyangwa babyifuzaga bigomba kugenda siko byagenze. Kuri bimwe hirya no hino, ariko ibyo mvuga byo kuvuga ngo twari ahantu uvuga uti bya bintu natangiriyeho kugira ngo wenda nabivuze mu Cyongereza mbivuga mu Kinyarwanda, aravuga uti ariko ahondi ibindi imbere ngomba guhangana nabyo. Mfite uburyo bungana iki kugira ngo nkore kimwe cyangwa nkore ikindi? Ariko ukaba ufite ibintu bibiri gusa, kuvuga ngo eyiba ndabihunga nigendere nkize amagara yanjye kuko hari ababikoze barahunga barigendera babivamo nabo barakiyoka ntibaragaruka, ibyo babikora. Ikindi ni ukuvuga ngo aya ntabwo ndi bugenze, ibyo narwaniraga n'ubundi ni ukuri kwanjye ngomba kubikomeza, ni nabizira mbizire. Ni ibintu bibiri rero, yezu urahunga cyangwa urasigara uhangane n'ikibazo. Ibi byo guhangana n'ikibazo byari mu bantu benshi, nicyo cyiza cyabyo, byari mu banyarwanda benshi, ntabwo bari bake. Abahunze ngira ngo nibo bake kurusha abasigaye bahanganye n'ibibazo. Muri uko guhangana rero n'ibibazo nyine ugomba gukoresha ubwenge, noneho ukoresha ubwenge ese uhangana n'ibibazo ute? Guhitamo inzira uhangana nabyo nayo noneho niho hazira gukoresha umutima n'ubwenge bikaguha icyo gukora bitewe n'icyo ufite, n'icyo uzi ku mwanzi, n'uburyo bwo gukoresha kugira ngo utsinde ari urugamba rumwe hano cyangwa ahandi, cyangwa utsinde urugamba runini rwo kurangiza ikibazo cyose. Nta kindi cyizere, nta kintu cyari gihari cy'umuntu uwo ari we wese. Yewe n'abatsinzwe ubanza batari bazi ko bazatsindwa, babaga bazi ko ni leta, bafite ibyangombwa byose, bumvaga bari aho twebwe bitaga inyenzi bazatunyura hejuru gusa bakagenda. Natwe kubera aho twavaga n'uko twari tumeze n'ubushobozi
abutari buhagije twari dufite usibye uwo mutima wo gukora ibyo ushaka gukora barabikoraga ariko ntabwo nta garanti nta kintu cyakwemezaga ngo ibyo urwani ruzabigeraho ariko wagomba kurwana niwe kuko nicyo wahisemo kandi niyo inzira yari imbere yawe warebaga wakoresha gusa so ntazagira ukubeshya ngo ibyo tuyite insinzi ngo barayirebaga barayirwaniye bayigeraho ariko kuba warayirebaga iza ibyo bizavuga n'utari uhari.